urwibutso rutazibagirana mu maso no mu mutwe wari utazamo wari rino siporo jire urimo ngo afite kuri rino siporo kugeza uyu munsi akaba yarerekeje mu ikipe ya goromahiya yo muri kenya ikipe ya goromahiya yamaze gutombora ikipe y'ingabo z'igihugu mu rwanda apefu futiboro kulebi ikaba izakenera mu mikino nyafurika yo guhatanira amakipe yabaye ba ya mbere iwayo iyi kipe ya goromahiya ikaba itozwa n'umutoza wajije rino siporo mu matsinda robertino kankavese kugeza ubu ngubu iyi kipe ya goromahiya yo mu gihugu cya kenya ikaba ari i kipe ikomeye cyane aho igiye guhora n'ikipe hano mu rwanda ikomeye nayo yu, ingabo z'igihugu apl fotbal club ifite intego yo kugera mu matsinda abenshi twiteze kuzarebako iyi kipe koo izayageramo uyurobertino umenyereye mukinirey'abakinyi bahano mu rwanda ikipe ya izakinisha abakinnyi bamwe baciye mu kipe ya lonspor bakayigeza mu matsinda barimo kapitn manzte mutsinzi jim an hakazamo na olivier bakaba ari abakinnyi bakina mu kipe ya rospor yatozwaga numubrezilie robert inyo kankavese kugeza ubu ngubu iyi kipe ya aperi futuboro kurebe yamaze kumenya ikipe ikazahatanira gukina muri aya makipe yabaye ya mbere mu bihugu byayo kugeza ubu ngubu robert inyo yishimiye kuba yatomboye ikipe yo mu rwanda aho yongeye kugaruka aho yakoreye amateka akomeye abenshi bibuka ubwo yari imbere na manota agera mu 10 nangahe ariko Robertinho akaza kuyakuramo abarebo barabyibuka ubwo i orimengo yatsindaga ibitego byinshi avuye mu ikipe ya mu mikino yo kwishyura aho mu mikino ibanze yari yaatsindiy ikipe ya Nyagatare 9 mu mikino ya mbere akaza kugurwa na Lyon Sport ikaza mu mikino yo kwishyura akaza kuba mu wasinze ibitego byinshi muri y'u Rwanda aho yaje gutsinda ibitego bigera kuri 24 birimo mu na bineoyatsinz mu gikombe cy'amahoro na shampiona i mu Burundi wakinye ikipe ya Lyon Sport avuga ko urukundo yeretswe n'abafana b'ikipe ari rwo rwibutso afite muri ikipe rutazibagirana kuri we mu ntangiriro za bibiri na cumi n'icyenda nibwo jira uri mu bwengu yasinye leon siporo amasezerano y'umwaka n'igice yakiniye amezi ataratu gusa nyuma yo gusoza shampiyona y'umwaka w'imikino wa bibiri na cumi n'umunani bibiri na cumi n'icyenda uyu mukinnyi byabaye ngombwa ko atandukana na leon siporo bitewe n'uko yakinaga nk'umunyarwanda ariko basanga yarabonye ibyangombwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko mu kiganiro kigufi twagiranye na h doti inocenti jire urugwiro ko ikintu afite ku rwibutso kuri ikipe atazibagirwa ari urukundo yeretswe n'abafana bayo bareba muri siporo bita akazina ka gikundiro cy'abanyarwanda ati ikintu mfite niurwibutso ntazibagirwa ni urukundo rw'abafana ba Lyon lyonsiporo banyeretse Lyon Sport uyu musor akaba muri ari mui ikipe ya agma muri uyu mwaka yo muri kenya akaba yarahuriye no yaahuriye n'umutoza robertio kankaves wamutoje muri Lyon Sport unamuzi cyane aha ahbenshi bavuga ko uyu musore azayifasha kugera kuri byinshi kuko ni umukinnyi utahshausa mbe niumwataka mwiza kuko abenshi hano baramuze twiteguye kuzareba iyi mikino itegerejwe muri uko ukwa cumi na kumwe ikipe ya guma izabanza kuza hano mu rwanda aho mutoza adiri muhammedi wa apere futubalo kerebe avuga ko yiteguye iwe agiye gutegura imikino ye kandi bagomba kwitsinda kuko ikipe izavamo muri iri shushanywa ku mukino wa mbere nta n'ubwo izanye yavuze ko kuba yarungiye guhura na robert inyo ahamya ko nta kintu kizamufasha ahubwo imbaraga azakoresha arizo zizatuma yigarurira abakunzi b'ikipe ya guma Kagoro muri kenya amavubi n'itsinda ry'abanyamakuru mu rugendo rw'ikigali iporaya mu gitondo cyo kuri mbere tariki ya 9 gushinga ikipe e y'igihugu y'u Rwanda amavubi yahagurutse mu Rwanda yerekeza iporaya muri Verde gukina n'ikipe e y'igihugu mu mukino wa gatatu mu itsinda mu gushakit gikombe e cya ch afurika cyabbiri naakumyabi aabiri indege yatwaye amavubi yahagurutse ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya kigali sama z'igitondo e igr iporaya mu muri Verde mu masaha y'umugoroba ariko yabanje guca muri bene imara umwanya muto iprotonovo abakinyi makumyabii n'umwe bahagurutse i kigali aho bari kumwe nab, n'abayobayoboye ikipe y'igihugu ndetse n'itsinda ry'abanyamakuru batandatu bose bishyuriwe amatike y'indege abanyamakuru ariko basabwa kuzishyurira kuzi amacumbi n'amafunguro bazakoresha muri capu vele biteganyijwe ko bizimana jihadi ukina mu bubirigi muri west beveren na mukunzi ya nick waciye mu kipe reonsiporo kugeza ubu akabakina muri suwede muri sat vikenz bazasanga rutahizamu wa Baza, Baza, barcelone umunyafurika ugiye ukora amateka y'uburayi samwe eto ofisi pikiki uwamubuye mu mupira w'amaguru yarusimbutse wahoze ari umukingo ukomeye mu mupira w'amaguru samwe eto ofisi yarayasimbutse urupfu rwamugendereye ubwe yaratwaye imodoka ye avuye mu bukwe muri camerooni yarangiza akagongana na bisi uyu mukinnyi avuga ko ameze neza yakoze impanuka ikomeye imodoka ubwo yari avuye mu bukwe atashye mu rugo rwe hanyuma agongana na bisi itwara abagenzi samuere tofise yahise ajyanwa kwa muganga kubera igikomere kidakanganye yagize mu mutwe ariko ngo ubu ameze neza ikinyamakuru furanse futuboro kivuga ko samuere tofise akorerwa ibizamini byisumbuyeho n'ibitaro nyuma y'impanuka yashoboraga kumutwara ubuzima ariko imana iramukiza iyi mpanuka yabereye ahitwa kongo kongo ubwo uyu mugabo yafatwaga na benshi nk'imana y'ibitego yari avuye mu bukwe atashyuwe umunyamakuru batin kamusi yavuze ko yavuganye na itofisi ndetse ngo yifuza kubwira abantu ko ameze neza ifoto yagiye hanze igaragaza imodoka ya samweri itofisi yangiritse cyane imbere gusa ariko uyu mukinnyi we nta kibazo yagize cyose imodoka ya samweri itofisi yangiritse cyane imbere gusa ariko uyu mukinnyi we nta kibazo yagize cyo kimwe n'abari muri iyi bisi bagonganye mu mupira w'amaguru Samuel ofisi yabaye ikizigenza n'ubwo mu minsi mike ishize iherukaga gusezera kuri uyu mukino yatanzemo ibyishimo ibyishimo byinshi samuwerito ofisi mu makipe atandukanye arimo real madrid barcelon interinmiral aciriritse n'andi makipe menshi atandukanye na everton ndetse atwaye ibikombe byinshi birimo na champions ligue eshatu yahesheje cameroon umudari wa zahabu mu mikino olympic ndetse ayihesha ibikombe bya afurika bibiri birimo icya bibiri bibiri na kabiri niba tsindi kameron ibitego byinshi bateka kuko afite ibitego mirongo ine birindwi mu mikino mirongo icyenda n'irindwi ya ikipe ya kameron reriyo dezayinitabule uyu samuwele eto ubwo yagaragazaga ko nta kibazo yigeze agira mu mutwe abantu bongeye kubyishimira cyane juventus igiye kugurisha christian Ronaldo. kubera impamvu ebyiri zikomeye biravuga ko kizigenza christiano ronaldo adagikeneye cyane muikipe ya juventus kubera umushara we uri hejuru ndetse no kuba akunda kwiharira ntakenane na bagenzi be mu kibuga hagati makipe yashegeshwe bikomeye na covid cumi n'icyenda ari nayo mpamvu yifuza kurekura christiano ronaldo kugira ngo ibone amafaranga yo gukomeza kubaho cyane ko ahembwa miliyoni makumyabi n'umunani z'amapawundi ya buri mwaka uyu mugabo w'imyaka mirongo itatu n'itanu yageze muri mili juventus miliyoni na cumi n'umunani ahembwa umushahara ukubye inshuro eshanu wa porti bara umukurikira guhembwa menshi muri ekipe ikinyamakuru sport kivuga ko juventus ishaka kugura uumushahara ukura uyu mushahara w'umurengera mu bitabo byayo ari yo mpamvu yifuza gushyira ku isoko ronaldo mu mpeshyi y'umwaka mwaka akerekeza ahandi ronaldo usigaranye amasezerano y’imyaka ibiri nta amasezerano kuko ikinyamakuru kibitangaza ndetse ngo amakipe amwifuza yatangira kumurambagiza akazamwe mu cyiciro cyo hasi umutoza piri ntabwo ngo ari kwishimira umusaruro wa christian ronaldo mu kibuga n'ubwo amaze gutsinda ibitego bitatu muri shampiyona birimo n'icyo yatsinze ejo ikipe ya la zilome nyuma yo kunyagira. muri champions League equipe ya ferivarose iriro ntabwo ari kwishimira umusaruro wa christian leud mu kibuga nubwo amaze gutsinda ibitego bitandatu muri champions League harimo n'icyatsinze la zilomu nyuma yo kunyagira muri champions League equipe ya ferivarose ngo umutoza andi ya yavuze ko christian leud yikunda ndetse akunda kwiharira umupira bigatuma umusaruro we utaba mwiza yagize ati navuganye n'abakinnyi bangewe kenshi ariko iyo bageze mu kibuga bihitiramo gukina ibyabo bagakwiriye kuba bagabanyijemo kwiharira kwiharira tukica umukino hakiri kare dukinisha abantu tutazamubi ndetse n'abandi bakinnyi bo ku mpande bose bari mu bihe byiza twareba abameze neza cyane akaba aribo dukinana nabo kugeza ubu ntabwo ari buri wese umeze neza ijana ku ijana niyo mpamvu tugomba kubasimburanya piriro yemeje ku munsi w'ejo ko christian naweyduyagize ikibazo cy'imvune mu mukino wa lazi yoromo bangagijemo igitego kimwe kuri kimwe ari niyo mpamvu yakuwe mu kibuga hakiri kare habuze iki habuze iki ngo intego y'u rwanda rwihaye muri politik ya siporo ya bibiri a cumiakabiri bbiriamakumyabiri zigerweho imyaka umunani irashize urwanda rwiyemee guteza imbere siporo mungeri zitandukanye urebye muri siporo zitandukanye intego nyinshi e igihugu cyari cihaye zagonze urukuta kuko zitatanze umusaruro ko wari witezwe mu ntego y' rwanda rwari rwihaye muri gahunda y'iterambere rya siporo hagati ya yamyabiri harimo ko ruzaba ari igihugu cya mbere gifite isiri hejuru mu baturage bakora siporo zitandukanye muri afurika iyi gahunda yashyizweho

muco mu kwakira biri na cumi na kabiri igomba kurangirana no uyu mwaka yavugaga ku Rwanda ruzaba ruri mu bihugu icumi byambere bikomeye mumupira w'amaguru harimo ku Rwanda ruzaba ruri mu bihugu bitatu bya mbere muri basket volleyball amaga imikino ngoroamubiri niabafite ubumuga iyi gahunda yagombaga kujyana no kongera umubare w'abanyarwanda bakina imikino gakondo mu gihe hasigaye amezi abiri ngo umwaka wa bbiriaakumyabiri uang urwanda aataauaa mui afurika mumagae rwanda ruri ku kumanya wa atanu mui afurika wa 12 muri basket n'uwa cumi n'umwe muri volleyball kugeza ubu kandi ministeri ya sport ifite gahunda yo guteza imbere imikino gakondo no gusa abanyarwanda ko bayitabira guhera mu mashuri bagashyirwaho amabwiriza agenga buri mukino zimwe mu zaragaragajwe hashyirwagaho politiki ya sport yo muri 2012 harimo kuba ibikorwa remezo bya sport byari bike ubushobozi n'abatoza n'abayobora hamwe imikino ubu kiri hasi amikoro adahagije n'imikoranire idahamye hagati ya federasiyo z'imikino inzego z'ubuyobozi bwa leta n'amashuri abakinnyi n'abayobora siporo nta bushake bwo guhatana bagaragaza umusaruro muke ukomeza kuranga siporo y'u rwanda kenshi ugaragarira mu makipe y'abakinnyi baserukira igihugu cy'u rwanda mu marushanwa atandukanye muri bibiri na cumi na gatatu perezida wa repubulika paul kagame yavuze ko amaze kurambirwa kureba imikino y'ikipe y'umupira w'amaguru amavubi kubera imyitwarire yayo mu kibuga ati “mfite ikibazo ku bakinnyi kugeza no ku bayobora nzabagira inama abanyarwanda umupira bazawuveho bajye bareba uwo abandi bakina gusa bo byarabananiye ikintu cyose gisaba umuhati n'imyitwarire mu gukora mu gukina umuco cyangwa kugira ngo utsinde ntabwo ari ukujyamo gusa oya ariko ndabibona imyitwarire y'abakinnyi nababayobora iyo ukora ikintu ut, utakizi neza udafite umurava wo mu kibuga no kugikora ukabikora um, wumva nkaho ubize haba ari ikibazo umuntu wese ushaka kugera kugera ku kintu yumva ko hari ibyo ashobora kwiga akabikorraakanabishyira mu imbaraga azarabafashije ariko ukabona ko nta gihinduka ntabwo nabihisha ndararambiwe gutsindwa si ikibazo hari ugutsindwa wagaragaje ko washakaga gutsinda cyangwa gutsindwa wagaragaje ko mu gihe runaka uzatsinda ibi bintu birimo ikinyabupfura nubwo utatsindwa ndavuga ni uyu yabishakaga perezida paul kagame yongeye kugaruka kuri iyi ngingo kuwa mirongo itatu n'imwe ukubozi bibiri na cumi n'icyenda aho yagaragaje ko siporo n'imikino yo mu rwanda bikwiye kubamo abafite ubushake kugira ngo bibereye ku mupira w'amaguru basiketibolo itari yazi ariko muri rusange kunda siporo yaba umupira w'amaguru basiketibolo tenisi kiriketi iyo turashaka kuyishyigikira umukino w'amagare urimo gutera imbere turifuza ko byose twaba twaha amahirwe ababifitemo ubushobozi n'ubushake bwo kubikunda kugira ngo iyo mikino yose izamuke igere ku rwego rwo gupigana ku rwego rw'amahanga nk'uko bimeze mu bindi bihugu mu bandi bayobozi bakomeje musaruro muke uboneka mu mikino harimo amariki eduwari kuri ubu ni umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco ubwo yaganiraga ubwo yaganiraga n'abanyamakuru bibiri na cumi n'icyenda yavuze ko uburyo amakipe y'ibihugu ategurwamo biba bisa n'ibitunguranye ku buryo hatabaho gutegura abakinnyi mu buryo bemeranyijeho nk'abagiye gushakira hamwe umusaruro atiyo urebyo siporo ibintu byose biba bisa nk'ibitunguranye umuntu akava muri amerika agahurira n'ikipe mu kibuga bakajya gukina mu mahanga ukibaza utise uyu muntu yararuhutse cyangwa yakoranye nabe imyitozo ryayo ntabwo ushobora kujya mu rugambo aho murujyanyemo mutaziranye murarasaniyo mugezeyo ibi yabivuze nyuma yuko mu nama y'umusyikiranyi wa na cumi na gatanu yabaye yabaye mu kuboza na bibiri na cumi na karindwi yatanze urugero ku mavubu avuga ko iyo ikipe izajya ibona insinzi igihe nazo yagize umuco wo guha guhiganwa atiburiya umunsi nk'amavubi yaretse gukina akinjira mu mwuka wo guhiganwa azatanga ibyishimo ariko abantu